Murakaze hagati ya itariki 24 na 28 z'uko kwezi twakoze operations nyinshi hagati y'ahantu hitwa Iwase na Makimbao na hitwa Mwenda na Iwase no kuvuga ni hagati muri Cabo Delgado aho ingabo zacu zifite ibirindiro itariki 24 twishe 4 na hitwa Iwase dufata RPG medium machine gun, submachine guns n'imiti turongera nanone kuri uwo munsi twica babiri muri ambushe hagati ya Mbao na hitwa Awase nanone dufata imbunda za SMG pistol magazines na computer laptop n'izindi dokumenti ziri mu giswahili so itariki 26 nanone twica inyeshyamba eshanu tubavanaho nanone SMG 8 RPG 2 na pistol itariki 28 ari ejo nanone bagabye ibitero mu birindiro byacu ahitwa Iwase ariko twabashubije rwose twarabarashe twicamo umwe ariko tujyanye kajotizi ahitwa Iwase nanone tugwa muri ambushi yabo ariko turabarasa twicamo babiri ibyo bice byose navuze ubu biri mu maboko yacu ni ukuvuga ngo turacyakomeza muri operations ahantu ariko ahitwa Iwase ahitwa Afuji hari mu maboko yacu so turimo cooperatinga tugana mu bindi bice bitarafatwa ariko aho twageze hose hari mu maboko yacu tumaze kuhafata umwanzi agerageza kugaruka ariko biramunanira nk'uko nabivuze n'umwe gusa wakomeretse ariko nawe ameze neza.